umuziko ku cyumweru aribwo Irene Murindahabi yagize gutya ashyira ukuri kose hanze ikibazo afitanye na Mike Karangwa ndetse na Aimable Nzizera. Murabizi cyane ni saga imaze igiye kabisa guhera ku itariki ndakekani ya 7 mu cyumweru gishize. Ni ibintu byabaye saga cyane. Mu bintu yaje kuvuga yaje gutangaza ko Aimable ariwe washutse aba bana b'abakobwa kunyereza imisatsi, hanyuma avuga kukuba aba bakobwa barabaga iwe. Ibaze Aimable arimo arategura Rwanda Gospel Stars Live, ni sio? Hanyuma na Mike Karangwa, Dorcas na Vestine n'aba contestant barimo barahatana, barahatanira miliyoni 7 ndetse no gushyigikira umushinga wabo. Hanyuma barimo barataha kwa CEO. Ariko ibyo bintu uriho urabyumva. Gusa kuri ubu ngubu ibyo byose ntabwo ari byo binzanye, gusa nkuzaniye inkuru navuga ko ari yakababaro, navuga ko ari inkuru iteye agahinda kuri Dorcas ndetse na Vestine. Kuri ubu ngubu utagira wenda ngo ni inkuru yari kodinzwe kera, turi ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 7/2021. Ubu ndiho ndarikodinga iyi nkuru ni saa moya z'ijoro kabisa. Hanyuma reka nkwereze ikaze kandi nkubwire ngo niba utarakanda subscribe kandi subscribe kugira ngo nitujye dushyire inkuru tugende tuzibona umunsi ku munsi. A little bit nkubwiye uburyo Aimable ndetse na Dorcas na Vestine bahuye, urumva ko ari uburyo uburyo sinzi gusa naburaza kutwandikira muri comment. Avuga ko Aimable avuga ko yabonye ababana ku Isibo TV muri The Choice Live batumiwe ngo abone ukuntu baririmba cyane, aza guhamagara Phil Peter aravuga ati ababana wazampuje nabo, hanyuma ko nabonye bafite impano. Mu gihe bamwe bavuga ko ari Aimable yihamagariye M Irene cyangwa se Irene Murindahabi, nangahe yasobanuye ko yahamagaye Phil Peter ko yabahuza. Hanyuma aravuga ati nidukora ikindi kiganiro nimba tumira nzaza kuza kuzabahuza. Icyo gihe Aimable yagiye ku Isibo TV arangije ngo asanga na Vestine na Dorcas ndetse na Neo Bosco, hanyuma baraganira. Icyo gihe gutangira kubiyegereza ubyumve neza. Icyo gihe Aimable avuga ko ngo yabwiwe na Dorcas na Vestine ko bashonje, arangije ngo icyo gihe yabasanze aho ngaho ku Isibo TV, hanyuma baragenda ngo bajya gusangira, barasuhuka nyine barangije basangira ifunguro. Hanyuma ubwo aho ngaho yabanje kubibwira ngo Aimable yabanje kubibwira, hanyuma nyuma yaho ngo uyu mugabo ni Vestine yabwiye ngo Aimable ko ngo bafite ngo chain ya YouTube, hanyuma ngo ababwira ko nta telefone ngo afite. Vestine abwira ngo Aimable ko nta telefone afite ngo ko yamugurira telefone, ngicyo gihe yamuguriye telefone 97,000. Urabyumva neza, telefone 97,000, hanyuma ngo kubera ko atari yujuje imyaka uyu mukobwa ngo hari undi muntu basanze mu iduka aramwitangira ngo wari wamukunze, hanyuma iyo simukadi baba bayibaruye kuri uwo muntu nyine wari wakunze Dorcas na Vestine. Ubwo ni Vestine ubwo muri rusange niwe baguriye telefone. Hanyuma mbere yuko basubira iwabo Musanze, ubwo icyo gihe hari i Kigali, bari bakiri i Kigali, Vestine yabwiye Aimable ko bakeneye inkweto ngo za Jordan. Ibyo ni bimwe mu bintu Aimable yasobanuye, ababwira ko ngo akeneye inkweto za Jordan, hanyuma ngo Aimable arazibagurira. Icyo gihe ubwo bari bagiye gusubira i Musanze, hanyuma
aba bana ngo bajyanira na nyina igitenge, mama we ngo bamugurira igitenge mu mafaranga yande ya Aimable. Ibyo ngibyo ni bimwe mu binaga ya spendinze ngo 1500 ubwo urumva uteranyije ibyo 1972 n'147 bageze mu rugo ngo bahamagaye Aimable barangije baramushimira, ndetse na mama we ngavugana na Aimable ngo aramushimira cyane. Babari rukomeza untega amatwi, ntabwo ndagira ku nkuru y'akababaro ibintu rwose navuga ngo berabaje cyane. Hanyuma Vestine na Dorcas baje kugaruka i Kigali kureba Irene. Ubwo nicyo gihe hari hamaze, ubwo bari bamaze kubiyegereza, Aimable amaze kubiyegereza baguri ibintu bimeze gute n'ibimeze gute, hanyuma baza kureba ngo Irene. Barangije Aimable ngo abahamagaye ngo abasanga muri studio ngo abajije Irene, usibye ko ahangaye inyuramo aravuga ngo ntabwo ngarahura na Irene, kandi ahangaye asobanuye ko ngo yahuye na Irene muri studio, hanyuma ngabasobanuje ngo indirimbo nyine yumva ngo ni mu miliyoni bazikorera, arangije ngo asa n'ubivuyemo. Hanyuma Nzizera cyangwa se Aimable ubwe asobanura Irene nk'umuntu utaragize ikintu amarira Vestine na Dorcas, agasobanura muzi amajwi yagaragaje ngo bari kuvuga ngo bimeze gute, ngo Irene ngo turagukunda, abana bari kurira bati no. Aimable we akavuga ko ngo riri yari itekinika ngo ko yabinjiye mu matwi nyine aba ibyo bina ari ibyo yabakoresheje ataribo babikoze kubera koko bibavuye ku mutima, arangije arabatekinika. Ikindi agenda ngo asobanura ukuntu ngo yagiye ngo ajya ku ishuri ngo akajya gusura ngo Dorcas na Vestine ngo barwaye, ngo akoreza imodoka ngo ikabatwara, ngo agaha mama we amafaranga ngo n'ibiki atirira arabeshye nta kintu yigeze amarira Dorcas na Vestine. Bati rwose mana yanjye, ni ibintu birenze cyane. Wumve ko ngira ngo Irene yanasobanuye ngo ukuntu Vestine na Dorcas babaga iwe mu rugo kwa Aimable, hanyuma ngo akaza guhamagara mama we ngo abimenye ati se ko bimeze gutya, ati nta mpungenge ufite Irene ngo afite impungenge, umugabo udafite umugore arabana n'abana bimeze kuri, ati ntabwo hazavamo ibindi, ati mama we naramuhamagaye. Hanyuma ndamubwira nti ese wizeye umutekano w'abari abana, ati rwose ndawizeye, ati murabizi cyane ngurusha impuwe mama w'abana ngo abashaka kubagira gute, murabizi. Hanyuma bikomeza kubasaga, wumve ko ari Irene agenda ashyira hanze Mike Karangwa ndetse na Aimable, ndetse na Mike Karangwa bagenda basobanura ibingi. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bikomeza gufata indi ntera bikagenda bikururuka. Nakubwiye tugitangira ya nkuru y'akababaro, navuga ko ari inkuru itabishimishije ku bafana ba Dorcas na Vestine. Ni uko kuri ubu ngubu rya rushanwa ryitwa Rwanda Gospel Stars Live, aba bakobwa bahataniragamo kuri ubu ngubu banateguye imishinga. Kuri ubu ngubu bavuze ko, reka mbaze n'aka kantu nkakubwire, ubwo baganira na Irene bavuze ko n'umushinga ba presence ngo bagiye bakawutereka imbere yabo, hanyuma ngo abona bimeze gutyo. Mujye Aimable na Mike Karangwa bavuze ko ngo aribo ba presence uwo mushinga, Dorcas na Vestine ngo bumva koko ni byiza ngo bana kuba babafasha byaba ari ibintu byiza cyane. Ngo bumwe mu bugambo bwajyanye ngo bwajyanwe na Aimable kuri mama wa Dorcas na Vestine, kwari umushinga wo kujya muri Canada, ngo akagenda akavuga ati sata turiya bajyana se muri Canada, ati feke ati wapi kabisa tirinese nyine urumva, ni ibintu bimeze gutyo nyine, ibintu byinshi byagiye bivugwa bakavuga bati nuko ngo katese turiye mu bajyana muri Canada, urahani muntu ki ku buryo bajyana muri Canada, urumva nyine ni saga za danje zagiye zivugwa. Nimvuga ngo zagiye zivugwa kabisa, uze kubyumva nka gutyo. Hanyuma wa mushinga wari uteganyijwe kuba
wakwegukanwa cyangwa se na Dorcas na Vestine, kuko ukuntu babivuga n'ukuntu abakobwa babarwaniye n'ibiki n'ibiki, wumva ko koko uyu mushinga bari barawigiye Dorcas na Vestine, hanyuma bakaza kuzawubapangira akaba aribo bawutwara, kuko nibyo bimwe mu bintu bagiye bizeza cyangwa se bakavuga bijeje mawe, hanyuma agahara akavuga ati no te rwose rene nandekera abana. Hanyuma Aimable ikindi kintu asobanura ngo agenda avuga ukuntu Irene yashatse ngo gutandukanya ngo mama wa Dorcas na Vestine ndetse n'umugabo we. Nabyo ngo ukuntu byagiye bigenda niyo cano ngo n'ibiki n'ibiki, abana ngo ntibacyumva mama we ntibacyumva papa we, ngo Irene ngo abatwara batabizi, ngo papa watabizi ngo agenda agasa nk'ubibye nk'ubashimuse. Hanyuma ngo abana bamaze kuraruka ngo papa we akavuga ati ngiyewe ibi bintu ntabwo bishaka, ebana ngo nyine akarenganya cyangwa se agashyira ibibazo byose kuri mama we, akavuga ati na mama we akavuga ati no. Ibyo ni imwe mu bintu nyine byagiye bivugwa, bamwe akavuga bati ni ukujya nyine ngo biyereruswe katari bo bajyanye amagambo, ari uko nguko bimeze. Hanyuma ibyo byo gutandukanye niba warabyumvise ni uko nguko diru zimeze. Niyo cano ngo baziraga n'amafaranga ngo arinjiza ngo n'iki n'ibiki ngo nta kantu babona, nyine ibintu bikomeza kuba Eban bisa nk'ibintu nyine biri vast binini by'expandings. Hanyuma iyo nkuru rero niba Dorcas na Vestine koko niba Aimable ndetse na Mike Karangwa barapanze uyu mushinga bakawugenera Dorcas na Vestine ndetse n'izo miliyoni zirindwi, byashoboka ko abakontestanti kuri ubu ngubu bari muri Rwanda Gospel Stars Live, byashoboka ko Dorcas na Vestine bafite amahirwe ya zero, niba ari n'ibihembo bazatwara bari kuzatwara bafite amahirwe ya zero niba bakibirimo yo kuzabitwara. Hanyuma mugirene muri ndahabiwe agende n'ubundi bakina bibinjizamo, we nta nubwo yarabizi, yaravuze ataho kugira ngo bavutse amahirwe bashyize mu hariya n'ibiki n'ibiki ntabyo nzi fresh reka nice cikire. Hanyuma rero navuga ko ari amahirwe zero, ninkubwira ngo amahirwe zero yo kuba ari n'igihembo na kimwe bakwegukana hariya usibye gukuramo nyine ikimwaro, ebana nta kintu na nukuvuga ngo niba banakirimo vote for ni for zero nothing. Iyo njyo ni inkuru navuga ko isa nkaho ibabaje, isa nkaho ibabaje kuko niba Dorcas na Vestine baravuye muri aya marushanwa cyangwa se bakaba baserana n'aba boss biri rushanwa, amahirwe navuga ko ari kuri ze, ndetse niba ari n'amahirwe ibyo bavuga ngo bajyanye ubugambo ngo bajyana se muri Canada ngo mu mishinga ngo n'ibiki n'ibiki, ibyo byose kuko niba byari bihari byaba biri kuri zero. Iyo ngiyo ni inkuru mbi cyane, navuga ko ari inkuru mbi cyane kuri Dorcas na Vestine, kuko niba bakibiri vinze ko bashobora gutwara ibihembo cyangwa se bakibirimo. Gusa sinzi ko Irene muri ndahabi yakwemera ko koko bakomeza muri iri rushanwa, kuko ni ibintu byabaye musaga cyane, gutukana kugira gute bimeze gute n'ububeshyi n'ugutwikano. Irene agasobanura ati ariko watwikana umubyeyi ungana na mama wawe mwajya gutwika gute, ibyo bintu bibaho? Hanyuma rero niyo nkuru iri kugenda iyobera abantu bagiye batandukanye bakavuga bati rwose ese ko turimo turibaza ko bimeze gutya n'aya mahari n'ibiki, niba koko Dorcas na Vestine bakiri muri aya marushanwa amahirwe yabo si zeru ku ijana, niba ari imishinga se bari bafite yo kujya hanze n'ibyo byo muri Canada n'ibiki n'ibiki byose si zeru ku ijana, imishinga se n'uwo mushinga batanze si zeru ku ijana, ni ukuvuga ngo ni ibintu byabateranije ku buryo udashobora kwiyumvisha. Reka nkwifurize kugira ubuzima bwiza, ubuzima butekanye, ubuzima buzira umuze. Nitwa Shadu, niba utarakanze subscribe ukande subscribe like share comment kugira ngo nitujye dushyira inkuru ugiye tuzibona umunsi ku munsi. Ndabakunda, ukomeze wirinde coronavirus. Ciao.